Okay, mu 2022, kubera iki hari abantu bagikoresha ijambo cyangwa terme y'ikinyendaro muri sosiyete y'uyu munsi? Njyewe uburyo ntekereza ni uko abantu bakagombye kuba barateye imbere mu mutwe, mu mitekerereze yabo, mu mikorere yabo, mu migenzereze yabo. Uyu munsi bakaba amagambo nk'aya ngaya akomeretsa yarabavuyemo, bakaba babona famille nk'indi, umwana nk'undi, kubera ko iyo abana bagiye kuvuka ntabwo baza bafite ikimenyetso gitandukanye n'abandi, kubera ko bavutse ku miryango itabana cyangwa itarashakanye mu buryo bw'amategeko. Impamvu ibyo bintu jyewe binkora ku mutima ni uko nanjye nakuze banyita ikinyendaro, birankomeretsa, bituma muri jyewe numva mfite complexe. Uko nagendaga nkura ndi umwana, nta n'umuntu mfite umvugira cyangwa se wo gukosora amagambo nk'ayo ngayo, bituma nkura mfite igikomere ku mutima. Niyo mpamvu nje hano uyu munsi kugira ngo mbwire abantu bagifite imitekerereze nk'iyo ngiyo muri iki gihe tugezemo, ayo magambo bayacikeho, nk'uko hari amagambo yagiye acika muri community cyangwa muri sosiyete agenda akomeretsa abantu cyangwa abibutsa amateka atari meza, abapyinagaza, abashyira hasi. Niyo mpamvu nje uyu munsi kugira ngo ndeme umutima abantu bose bagenda bakura cyangwa bavuka bitwa ibinyendaro. Ntabwo ayo magambo nk'ayakomeretsa yakagombye kuba agikoreshwa muri sosiyete turimo uyu munsi. Turi mu gihe cyo kwiyubaka, cyo kwiyakira, cyo kwisana, cyo gukundana. Reka dukundane, ibyo bindi biri negative tubireke. Umwana ni nk'undi, nta muntu uvuka afite ikimenyetso gitandukanye n'undi. Ntabwo ureba umuntu ngo uvuge ngo ngo uriya, nubwo waba utamuzi, ngo yavutse ku babyeyi batashakanye, uriya afite ikimenyetso cyo kuba ari ikinyendaro. Abana ni nk'abandi. Mureke abantu babeho ubuzima bwabo, mureke abantu bakundane, bite ku bibazo byabo ubwabo. Tujye muri sosiyete yubakana, itari iyo gushyirana hasi, itari iyo kubullyingana hagati cyangwa gusebanya. Ni icyo gihe nashaka kugira ngo mbabwire, kandi abantu bafite imitekerereze nk'iyo ngiyo bayihindure kabisa. Mugire umugoroba mwiza, kandi abantu mwese mwavutse muri ubwo buryo muzavamo abantu beza, bashoboye ku rugero rwanyu, kandi mukomeze.